ako ibintu cyasakisa wadi mubibona mute musaza uri munsi mwitangaza makuru iyo yavuye mu yavuye burahanye ariko cyo ku rugo hari ikicuro bura muri strike hari cyo bibagiwe cyakoze iki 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 cyabigumuye reba urumva reba Danivumbi yavuye hehe muri Brothers n'ikindi noneho uriya muntu bamwita nde Safi Safi man bari kwita mu gikombe cy'uko yagize ate yigumuye none hari na wa wundi wundi ko muri TPP bamwita nde Tino bamwita Tino bose ifite ibintu by'ibyanga byinshi cyane w'umwemusi noneho na wa wundi hari indi kuru yatandukanye bayita TNI asi ntabwo tukimwumva ntabwo arundi Tracy niwe wayisahagarika bagakwiye kujya bashyiramo icyiciro cya bigumuye.